Nichi badu nichi kiza nichi sore kija buju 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 yo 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 chabano mutarabyara reka mbabwire nyine birarushya ko bubyare ubanye ngo nananiwe nana mubyaye none kwirwa wihiringa utaramufite indira rya ye baba mana we bro guys this experience more respectful ah kubera yuko umu Yesu Kristo we mani yewe we ameza igitanda uragifata eh Kristo umva ibintu byose bitari gukunda kikagurya ukaba ati ugacinya amenyo amantu ukajya ubanasha ukabakuruka ngo tiswi iyo umuntu wari wamerekeje nabwo ati nkandira utangandira ntabwo bishoboka akandire mu mugongo we ati Yesu ati foto kandi mpaka akomeza akambwira ati sisi uri kubara ni hoya muganga akambwira ati umva wowe umurwaza arasohoke buriya abagabo tubaride Teo baridi. Abagabo mujye mwicara mutuze mugaburira abagore mu yagi koma waye ni sombe ariko umugore mane nago umugore ari umugore gusa afitemo n'ikindi kintu muri we ngore si umuntu cyakoze njya kubona mbona ya mana y'abisiraheli igira neza igira iti fata enda umwana mbona umuhungu araje w'ibiro 300 muganga arambwiye ati uranasunika mada hari umugore twegeranye akajya avuga sheri siwe wanteye inda akavuga ati ubwo urahaza ni ukuri kumureba jama wambwiye ati kwini ngiye nubwo n'abanatana naguteye inda gabona ababyaye umwana usa gutya ukamungerekaho namwemera Eveno migenti no the South Africa biz back in ego golden coin gawe hitani itwa kazi kese rekaneze kumeze neza awuri hirya no hino hatandukanye uri mu Rwanda muri Afrika cyangwa se hanze ya Afrika ndizera ko ibihe urimo bikomeje kukumerera neza turi ku izuba imene mbwa gahanga anga mu Rwanda kuri amasaha ya sasa n'igice zamanywa Ndizera ko uri niburi mugura cyase mu gitondo umeze neza turakwifuriza ishyanirwe mu byuru gukora byose nka yawe TV of course hanyuma kandi Imana yagiha umugisha ibiganza byanyu uyu mwanya imbere ya screen zanyu imbere ya kamera yacu tafite umukobwa cyangwa se umubyeyi umumama ari umukobwa muri kubaza ikibazo no wase umukobwa n'umugore batandukanira he rambira ngo umugore ngabarasha wowe byumva gute Mbere yuko nduze kuvuga amazina yawe tunakwakira neza kuri yawe TV. Bitandukanira he? Umukobwa? Umukobwa aba ari umugore wese aba ari oya. Umukobwa wese aba ari umugore ariko umugore wese naga ari umukobwa. Umukobwa nyine ni umukobwa utarashaka umugabo cyangwa niba bashatse umugabo ushaka gushaka umugabo ariko ikakomeza kuba umukobwa ni umuntu utarabijyara. Utarakuyemo ninda. Bura iyo wabijyaye cyangwa niba bakwiminda uri umugore. Eh. Ni ryo tandukaniro ry'umukobwa n'umugore. Umugore ni wabyaye. Ugize nko kugira ku makuru wumva cyangwa ibyo tora ku muhanda mu Rwanda dufite abakobwa bangahe. Ugize nko kwijanisha. Nta mukobwa mbonye. Eh, na bakiri munire. Okay. Eh. Ushaka gusanga bahari? Ako kuko wenda njyewe abo nziranye benshi n'abari abagore. Muri make nta mukobwa n'umwe muziranye. Ni bake. Ni nka rimwe ku ijana. Ah, rimwe kandi byibuze nka 20 ku ijana. Ahubwo kenshi ngenzanye n'abagore gukurumva ko nabaye umugore ntago waba ukigendana n'abakobwa. Nta mukobwa kugira inamerika. Oya kuki se atayi kugira? Erega wowe impamvu witwa kuri okay uri umubyeyi. Ntago uri umugore gusa ahubwo uri n'umubyeyi. Umubyeyi n'umugore aho batandukana ubwo urabyumva ko umugore utari umubyeyi. Yego. Si byo se? Hanyuma inshuti zawe n'ababyeyi cyangwa n'abagore? N'abagore namubyeyi inshuti n'abagore pe ababyeyi nyine n'ababyeyi ndabafite ariko nyine n'abagore urumva reka nkubwire okay bwo sinabigerageje ko nyine numva bavuga ngo indivamo iryana kurusha inda y'umuntu uri kugisenya n'uri kubyara urumva niba ngende nagiye kugise nkababara n'uwayivanyemo twababaye kimwe wenda nababaye cyane kundusha kenshi Urumva ngiye twaganira kuko ubwo babare yabonye nayo narabubonye. Subu wagiye kubyara nta wigeze wirengagiza. Oya mbwira. Oya nago ngiye nigeze nirengagiza. Nta muntu byara umwana amushaka. Ni nabwo ubwa mbere ari utwise. Nareka nicyo kuvuga byinshi mbone zawe ziratubwira ukuri. Ego mana. Kwa jinara yesi. Okay, nashyo reka ibyo byose nibyo tujye kuganiraho mu kanya. Tugwaye ikaze mu muryango yawe TV ariko n'undi usanzwe uri wacu n'ubundi. Murakoze cyane.
muri famiye hano nza nisanga sanga hafunga niyo sanga nasanga afunze nakubita iki uje nyinjirira namasafuru gatera imigere nakibaza naga bavuga ati mufite ibiryo wagwani cyangwa biransaba kwitekera hajya mu gikoni ngateka ko kuri yawe TV ni mu rugo birazwe urakaza neza mu rugo nanone murakoze cyane ako tugweruka nyine ari yagiye mwibirungo sante Yesu isura niko usifiye bwana usifiye bwana muntu anakusifia koma ako ako ari umuntu ambwiye iki giswa ngo muntu kandi witandinga abasirano oya muntu ari abantu bava ngo muntu nitandinga abayisiramu se gute urumva ngewe wenda nk'abantu nundi bakurikiranye ibiganiro byanjye kenshi munda gutega igitambaro ko ndabizi ko bimbera oya ni gusa nkuse sudasa neza ukavuga ati reka nterere mu gitambaro uravuze ngimpamvu rateze igitambaro mfite umwana ubwakatsi bwakozwe ntagazeho nuko abantu akunda kwifuka ariko nubundi usigira ko uvuga ngo wabusa nabi abamama bonsa rwose doraba abamama tumenyane iyo wonsa umusatsi uracika konsa bica umusatsi se niyo mpamvu washyizemo agatambaro ya Okay, so ninde turi kumwe rero wiyibutsa abantu batakuje muri uyu muryango hanyuma dukomeze twiganire today it's a vibe no kuganira just oh murakoze abanzi ni banzi ku mazina yitwa Diamante Nikki nitwa Queen ubu ngubu hajeho akandi kazina mu rwose ge banyita Mama Darto Mama Darto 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 Ya mama gisa dakto. Gisa dakto. Itirango nase. Nase wabo. Waranyuzwe. Iyo nuguri ku Imana. Okay, nani nkubwiye nuko tugwaye kase turi kumwe na Nikki Diamante. Ni umuntu wacu dusanzwe tuziranye tujye kuganira ariko reka duhere iminsi ishize ari myinshi. Nago kagwerukaga. Yego. Wari waragiye. Urumva buriya kubyara ukabona agarutse usa neza nge nziko abantu babyeyi batangira thank you urumva kubyara ababyeyi bo barabyumva iyo byaye ubufite inshingano zo kwita ku mwana amezi atari make ya hafi n'umwaka cyangwa imyaka ibiri rero kuboneka biba bigoye nago naba narabyaye ngo nibwo nikarage no mihanda gute se iyo byaye urahinduka ego mana ako yigarutse uri tayari ya nagarutse ariko mu buryo nagarutsemo abantu banje ni kwa jina rais uzatungurwa nta byakwagira ra Yesu bitandukaniye he n'ukuntu okay bitandukaniye ugarutse itandukaniriye he ukuntu kwari tukuza imbere no kubugarutse ku mihanda nyuma yo kubyara okay urumva wenda before nakoraga nk'ama video murayazi badi ni mwirwe mungora turakuzi muranzi no nangi no ndabazi ubu ngubu nyine ibintu byarahindutse urumva iyo uri umubyeyi hari ibintu byinshi ugenda uhinduramo nkubu hari nk'ijambo nshobora kuba ntavuga ko ejo bundi umwana wanjye azaba agize imyaka itatu cyangwa ine ni nk'irihe nawe yikaraga imihanda ajya avuga atari komeri byumbwizo ibi bintu barabivuze Nasi undi biganiro wakoze ubushize rero nabyo azabireberega. Mwuka byaramwe. Ndicuza. Ubu tuvugana amaboko ganje ndagamanitse ndicuza. Uricuza iki? Bira bintu navuze nyine bitari bikwiriye. Bivuga se wari wasaze. Oya ntabwo nari nasaze. Byari bikwiye muri kiragiye. Okay, byari bikwiye muri kiragiye nari ndimo ariko ubu ngubu ibyo ndimo muri ubu ngubu nabyo bifite uburyo bikwiriyemo. Kandi ibyo mvuga ubu ntabwo ni kwivuga muri kiragiye. Kuko ntabwo kiragiye ntabwo nari nduyu nguyu. Nari nduriye. Muri kino gihe rero nduyu nguyu washyiraga kiza se shanu kuri Yesu nk'umwami n'umukiza pe mu izina rya Yesu naranabatijwe haleluya amen na Yesu aduhana umugisha twese amen ntabwo ni hega mana bo re ni kwa kutahaza prese gato profetique byose bihagije mu ba profetique iyo dini bararifunze barifunze narabatijwe urabizi ko barifunze ndabizi uzi urusengera barifunze ryarawe Yo mana. Kanduize. Bari funze no kunyina gatatu. Ah, tuna uva morayo. Aba nashanyine twumve neza kutarabatizwa. Oya narabatijwe pe izina ry'Imana. Bakwita Diamante Nikki. Ariko ubu ngubu nyine ku mwami n'umukiza nitwa mama gisa. Urumva ko ari ibintu byahindutse. Tudatinze. Nekereza tunaguhiruka nibwo wari umukobwa njye kwatangiye tuvuga umukobwa umugore n'umubyeyi aho bitandukanira reka ni gute wafashe icyemezo cyo kuba umumama umubyeyi
umwana runaka imihanda turabizi Kigali kuyibamo biragoye n'ibiki ndashaka kudusangiza urwo rugendo ayikemezo cyavuye uburyo byagenze kugera aho twita utubwire udusangiza urwo rugendo muri rusange niki twari tuzi ngiye ubwange numvaga dushaka gutwita wumvaga ntatwita wenda uvuga ngo n'uwumvaga nashobora kubyara yego kimwe nuko n'ubiyo mbirebye ndabiyemera yego ngo ufite umwana sinamuhakana ariko none nka kureba ukabona ntashobora kongera gutwita yego yego ariko nyine mureba nka kubuzana nikinzi ushyiramo bihwanye bikananira reka twirebe urwo rugendo bijyanje bitya bitekereje gute kugira aho ufata ikimenyetso cyo kubyara buriya reka mubwire nabifashe icyemezo ntaramenya ngo umwana avunate urabyicuza rero ehe reka mwana mwiza kuriya sibishoboka ntabwo mbyicuza urumva naricaye ndavuga ngo nuriko nirirwa haso staruringa simburare kuki why not ndi ntaza n'umwana muri buno buzima byibuze nkajya mpasoringa mfite n'umuntu byibuze utuma untera motivation vuga ati nzi kubyara kari benshi ufata icyemezo vuga ati reka nkubwire buriya nakoze n'ikiganiro mbere naravuze nti muzayibude ano maslay cyangwa wenda okay ushobora kuba atari amaslay kuba ngubu nababyeyi bano bantu bose bari kuri ino mihanda abenshi bajya bafite abana nabonye yorode kuri nawe yarabyaye nibaze n'ubwo rinde kutabyara na yoro yarabyaye he nagari ya mabuno none naratinze nagari ya mabuno ne naratinze shadibu yarabyaye afite babiri ariko nundi we bwo ntundi wikaraga impande ubizi ko shadibu yabyaye nyine nibwo nari mbiza ko ntaratekereza neza ngo ubundi buriya we nibaremeye kubyara ngiye ninde kutabyara burereka ngwe n'icyo cyambi namaze kubona iyo ukora ufite umuntu bizo nibyo yuko bapfa ko mfite ubushobozi bwo gutwita no kubyara ubwo bwo turabunganya ibyo birahagije nawe kurera gutunga so kurera umwana uwanyweye ice cream n'uwanyweye igikoma cya kawunga bose bakura kimwe oya eh kubera usanga abantu bari mu mutuku ufata ice cream umwana anyweye breba arya amagi no kumuha ubu ko ntigeze ibyo byose ko ntigeze mbirya ntanabimenye nkarinda nkuru ako nabo bayinzo bivuba imbeshyara ya sa mavuta oye nibarega nose niki warabyibushye wahubwo mbwira ashobora kuba ari mu ibanga mu kubyara turaza kubigira ibanga ni umutuzo mana we umwana abyuka kupfumba atakora mu gituza ajya mu bera akavuga ma n'ubundi se kera kwa ngo bagufumba ngo ma hite bavuga ati kera kose ubundi naruhiraga iki ariko ngo umwana araryoha yego mana birenze ibyo wumva cyangwa uzi yego iyo bigeze ku bintu by'amapampa abihamo gake ako byose iyo biharaba ari ubunyuranye ararura wumva wanacira ndataka mubwira ukuntu niyongoje kubyara njye ndashaka iyo sitori reka nshije njye numvaga mbishaka pe naravuze nti uti nyuma y'igihe kinini maze ntashaka kubyara nkoresha twa tunini none reka mbyare ubunini nabuvuze ubunini nigeze mbuvuga rwose mbeshye ubona n'ubivuze ndabikuvugira ariko simbeshye ngo dukomeze urumva wenda kera nyine nk'umukobwa muri karagiteri zanjye nkiri umwana naravugaga ati nzabyara ariko ntabwo nzashaka umugabo ko muri njye numvaga abagabo ari stress nkavuga ati njye nzibyarira gusa ndera umwana wanjye mpasoringe nkore akazi mujyane ku ishuri ryiza abeho neza aba ari nk'umuhungu afite wenda nk'imyaka ubu ngubu umwana wanjye azagira imyaka 10 njye ngize imyaka 32 urumva rero navuga ati iyo myaka yigize tukagenda n'abajya babona nyine tujya nko kuri piscine yambaye neza bimeze gutya ntandukanye na wa mukobwa waba adafite ikintu cyo guhomba ndavuganira buri munsi mpaye ndasoringa nkene yayo kurya kandi niba ntaraburara njye ndya mbyaye n'umwana wanjye ibyo njya nawe yabirya ndavuga ngo ndi gukorera iki ubuzima bwanjye gusa ejo nshobora gupfa bakanakingura bikarangira bakanshyiraho ikara mu ntoki upfuye udafite umwana bagomba gutya uyu munsi basigasiraho gaze noneho amakara aracitse noneho wagera bigaturika bagomba na gaze igaturika ndaje ndavuga nti byibuze reka mbyare reka nkubwire ikintu cya mbere kibaho nta mubyeyi upfa mubyeyi arasinzira kuko bari ibyo bifite umuntu wanze azavuga ati yo dore umwana wa nikidisi hafi ingegera umuntu wese utarabyara rapfa unanye nzapfa none se kankuba se ugira akana kaje ukavuga ngo yiwi umwana wa Jay Polly wanyine umva ko yasize umuntu kazi n'ubwenge umvije interview yakoze kwa yago yego
yasize umuntu nk'ubu nkanjye mpfuye nitari mugaya muvuga uti none se ariko we mugaya muvuga uti wa mwana disi wa niki wa mu mwana wa niki urumva nyine ngizina ryanye naragiye ariko izina rirahari umwana wanjye nyine sitira aracyahari naravuze reka mbyare nubundi nkomeze amasori ngane n'umwana wanjye ndivuze nzafite n'ikintu cyo gukorera byose ni kimwe ndavuga ati yare yare cyagarewe n'indege irashya tuhamagaza umuhungu ati ntere ndashaka tano nabyara oya none umfite igisore umuhungu mwabyaranye se mari muziranye nyine arikuntu tari kugenda ku rugendo neza icyemezo cyavuye aho kuba ati nipfa nzasiga iki aho maze no kwiheba ahubwo hari ukuntu ubona nyine ibintu bikwiriye nukuri none ukwiye kubyara yego njya mbona ko ari cyo kintu cyonyine muri buno buzima nakoze cyiza ubu ngubu reka atangire ishuri nta kibazo ariko stiri azakomeza ari ikintu cyiza nakoze ya azakomeza ari ikintu cyiza yego bizakomeza ari ikintu cyiza umuntu se ni ikintu umwana we ni ikintu Nichi badu. Nichi badu nichi. Chiza nichi. Sore chiza buju buju buju. Yo. Chabano mutarabyare reka mbabwire nyine birarushya ko mubyare. Ubanye ngo nananiwe nana mubyaye. None kwirwa wihiriye ngo utaramufite. Okay. Urumva abantu bose batekereza nyine ku buryo butandukanye muvuga ati njye mbyara mwana ni stress uri mu nzu i Kigali no kwishyura ni ibibazo urashaka umwana azaje kumwishyurira ishuri bagati abantu benshi batabyara suko batabyara baba batinya izo ngaruka zishobora kuvamo ubwo bukene cyangwa se izo challenge zishobora guhura nazo mu gihe bamaze kubyara ako wazirengije ingwe ariko njye birababaza aha icyo kintu cyo nshaka tuvuga niyo mpamvu nabwiye ngo uri kunyihutisha niki aratwishya kadure utkwite ubuzima wabaye mu urugendo rw'inda yawe rwagenda kugeza umunsi ubyayo kabya numuhungu numukobwa numuhungu ukwita biroroha nibaze kubona kwita byoroha man indira rya ye baba mana we bro guys this experience more respectful ah kubera yuko umu Yesu Kristo we mbega umwana ibyo gutwita tubireke ndashaka kunjyana igihe yatangiye gukorogera reka mbivuge gutyo kugeza ubyaye uwo mwana dusangiza urwo rugendo byagenze bite wari uri he bigenda bite yeah oya bitekereza uyu mwanya bitubwiye urumva nari ndi mu rugo bisanzwe ibise birafata ndavuga ati biriya bintu ntabirenze ndavuga ati ah ubu ni bya bindi by'imigendo ko igihe bari bambwiye nyine ikitarishye ari kuzagera ejo ndavuga ati ntabwo byaza uyu munsi mani nari nanisindiye ngaho ntabwo ati sube ibintu nebeke mba nabirenze igise cyanyweye ku nzoga wigeze ubona nzinywa amezi icyenda arihiritse sinkize iyo ngitekereje sinanayikoza ku muntu reka twikomerezaho ngaho wari uri mu rugo ndi mu rugo numva ibintu bikaba bimfata imbere n'inyuma ndavuga ati sibandoze ubu ni ibiki ndagije mu rugo mushuti wanjye anjyana kwa muganga none ngiye kwa muganga arambwiye ati barakubaga yesu we ndavuga ati none ubona ndapfuye ndavuga se nibambaga nta muntu mbara nawe mu rugo mba ndi njyenyine none bino bintu biragenda bite nari nagiye centre de sante mpita mava njya muri prive ngezeyo nyine barambwiye ati oya urabyara neza nta kibazo mani yewe we ameza igitanda uragifata umva ibintu byose bitari gukunda kikagura icyo ukora ati ugacinya amenyo amantu ukajya ubanasha ukabakuru ukavuga uti gisi wiyo iyo umuntu wari wamerekeje nabwo ati nkandira n'utangandira ntabwo bishoboka akambwira ati se mu mugongo we ati gisi wiyo ati fata ukandi mpaka akomeza akambwira ati se uri kubara ni oya muganga akambwira ati umva wowe umurwaza arasohoke mu rwerero hasigara umuntu ugiye kubyara gusa njye ntabwo nigeze ndira nari ikinyamuganga akavuga ati gukora nk'urumogi ubwo ni byeri zabizemo uruhare nafataga igitanda nkagikomeza ngo burubura noro bigeze fayinali muganga arambwira ati reka kubwire rero uracyafite nk'isaha mani banera teo barimwe ntabwo mwazimye buriya abagabo teo baridi abagabo mujye mwicara mutuze mugaburira abagore mwaye igikomeye n'isombe ariko umugore mani ntabwo umugore ari umugore gusa afitemo n'ikindi kintu muri we umugore si umuntu cyakoze barabivuze yego reka nkubwire baneto baje none iranje nkanjye mbwira mboga none ni mu mpake akambwiye yo none uravuze iminwa bimye nabasha no kuvuga navuze ijambo rwe ngo mboga none ni mu mpake muganga yambwiye ati ntago bishoboka
urategereza mpako byaye bati urugango warwica ngaje nurira amadirisha ika mwikanzu ninda icyarariya urira amadirisha ntakura kizungu bebewe njya kubona mbona yamana yabisiraheri gira neza igira iti fata enda umwana bona muhungu araje ibiro 2300 muganga arambwiye ati uranasunika madaga mwana ungana utya yavukaga ikintu kitwa yego mana zabahabye he naza muzata mva mu nzira iyo yitwa ikosora yitwa ikosora imyitwarire ye bana niyo navukaga sinagiye imana yavukanye imyitwarire myiza arayifite pe yahise tayari gahagarara agaciro ke yego yego nokuri ciro nyine nka kandi twabonye bashyize hanze kwa jihad sharu gende urwanya rwo kubyara ngo urwire narababaye ndataha sinzi ngo bazo umwana bate pampa zo narazicurikaga yarira nkarara nicaye nkavuga ati none abaje mbonga ati nta miti sindiriza abana kuburyo yibuza yasinzira akagera mu gitondo yarariraga cyane ngo ki bamurayo oya yarariraga bose mushyize muhebyeri kandi nta sinzi vuka nawe akubye byose yarazivukanye pe ego nuti yavukanye amashagaga mambe ko umwana shereka mbabwe no kuri kubana abantu babyaye do respect kuko murabo kubawo nge ntwite navuga sinyu sabana mbyaye numvaga ari ibintu byoroshye ego mana ndikubise nese avuga ati ni ibintu nashakaga ariko amaze kuza uyu murebye yo mana bakamuguha ngo uyu ni umwana wawe bakamukuryamishaho ni wo mutuzo yiri nigeze ngira muri buno buzima mwana ryoha bro umwana ryoha birenze bimwe mwumva cyangwa murata cyangwa dutekereza cyangwa mutekereza igise kiri kukurye ntabwo yizo bati munzanire se watumye njya kuri ububabare manze muhe nyina mugana wakakajwe wa muhana nyina hari umugore twe twegeranya akajya avuga sheri se warenda avuga ati ubwo urahaza no kuri kumureba bari bari kumwe akamukurura akamunosha nkavuga ati wa mumpu uri muramurebukana munosha kera rwo tuzi ngarihe uburayo wakurubanye nta nubwo uzo gutenda noneho ndamuzi kuba muzi ntabwo vuze ko yarahari ntabwo yarahari urugamba rwo kubyara n'urw'umugore n'umwana we agiye kubyara gusa niyo mpamvu abone nongeye urarangije neza umwana umwe urumva hagije ambabarira cyangwa nuko cyumva ubwo wabare bwibise n'ibiki mu mi none baravuze ngo umwana ngiye asetse ngo igisura kibagirwa nongeye asetse ngo nkibuka ushaka rire umwana garase kangu gisengo tukibagira iyasetse mpita nkikurura ewewe cyaguza nyine rata umwana ntago utuma umwana ntago byoroshye ariko ndagarutse umwana yakuze n'umugabo yatangiye kugenda ya ndagarutse inzira y'umusaba ariko yabyaye umugisha waciyemo n'ukuri niko nabivuga kandi turabyemeranya yego ise ibyo arabizi byose byabaye yose abagabo se ko muri bantu bindeba ntoya wivuga gutya ariko maze gutenda ukuntu bivuna nokuri ntange muvunika mu ibyo kurangiza gusa ariko ndanumva ngo umugabo warangije ngo yateye inda ngo amara ibyumwe bitatu adashyuka bishyize inda atera inda nikono tucyari n'imanzi kamera mpamvu ujya bintu biziho ndarambonye wombaza yararwaye ni manzi urabona utavuga ati va gutera inda wibaza gutera inda mbaza ngo proses zo kujya kuyitera ndabishoboye wingora kandi ntabyo nzi pe ako wowe ndakora ziriya n'abagabo benshi watubwira abagabo benshi ni abavuze mu bintu navuze mboye nabazaga rata reka babwire abantu banjye ikigaragara cyo umwana yaje urahinduka pe nukuri ibaze no ubu tuvugana usuku nsigaye nambara igomana mba numva nta kambara mini nyine mba numva ibyo bintu bitamejeje agaciro kandi koko reka mbabwire bira ikintu namaze kubona mukobwa wambara ubusa wambara iyo mugabo uwo mugabo ugukunda kwambaye ubusa ntabwo aba agukunze ko umugabo wiyubashye arya ibiryo bipfundikiye kugira ngo atarwara n'inzoka rero niba agukunda utambaye ni ukubera yuko nyine ni ukumutera diyare umugabo yubashye arya ibiryo bipfundikiye bikinashyushye kandi kugira ngo atarwara inzoka yego
Buriya umugabo wese akunda umuntu wambaye neza reka. Iyo uhisha ikintu umuntu akenera guhishura akavuga ngo muhariya buriya arimo iki. Ariko se ubundi yaba kireba akaza gushaka iki kandi wakimweretse atagikeneye. Igiki? Kibe ntaya ne kubaga ku bintu yanya n'ikintu. Umva kuvuga imwe ikintu ngo wakimweretse ngo umugabo yakibone wambuye ubusa. Tuvuge ngo ubungubu naje nambaye nk'akamiri kagera nk'ahantu. Ntabwo umuhungu yakivuza kuvuga ngo ise niki buriya amatako yasa gute kandi uyareba. Samatako niwe washaka amatako ari cyo bafasha mu bamurayo ni cyakindi wangira ngo wavugaga wendo navugaga ikibero kumana umaze kwangirika njewe yego pe sinangizwa ni nabwe ko ndi imanzi nukuri imanzi we ntabwo ubibona koko dukomeze ntunayemo ubunayemo hanyuma okay reka nta kibazo reka kwigira kuri uraribwa urabyara umwana ise nankoje ntiyarahari utu ntiyarahari kuba atarahari nuko atabishaka nuko nundi ubundi se umwana aramwemera imibanire yawe na se w'umwana kuva watwita kugera kano kanyemeza ite abahungu sinyo amaze kubona abahungu potenyenda kurusha sida sida se kunywa ibinini nta n'umuntu abajya kwirwa yatabimubwiye sida nta binini bibaho ariko inda yo inda nyine ushobora gutereta umukobwa adashaka kuyikuramo inda ashaka kubyara wowe utayishaka niko byagenze kuri wowe se bikaba ngombwa yuko umubwira kuyikuramo umukobwa nayikuremo inda ukayihakana izo nkuru abantu murazizi wenda inda akayihakana ariko nyamara ikintu maze kubona abagabo bakunda abana cyane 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 agize mu myaka ibiri jama wambwiye ati queen ngiye nubwo n'abanatana no guteye inda agabona ababyaye umwana usa gutya ukamungerekaho namwemera oya tumuntu wangu umwana asugabaho izo zarirenge zarirenge oya bro nabyo mwana mwiza wawe yewe gwe nanjye njya mureba ngumva ndi kwishisha asa na se turasa ngawe bazo n'umwana umuhungu usa nkanjye tagira ubwanwa oya nishuka ko nawe nkomerekeje nese ntibuzaza musenyere ni mwiza aba bagabo bose bakubatinya inda ariko bagakunda umwana umugaje avuga ati yanda si yanjye yenda kuyamyukuremo kuko ari gutinya risike zo ngo ushobora kumufungira kutwita ukagira ute ibi byose akabitinya ariko yabyaye avuga ngo umwana ni uwanjye akaza akanamureba wariya umugaje guceye inka ngo dusi inyuma y'amatwi wariya munsi y'ibirenge turasa munsi y'akananwa ngo ku rurimi yasanga ari akavuga ati wowe ndamukunze ariko utwite yaramwanze hanyuma niko byakugendeye wowe nkimya amakuru ariko igisubizo kiragaragara wihangane kuba yaranamwihakanye ariko se nk'uyu munsi yabonye ukuntu asa kuriya akubwira ngo iki cyane nubwo mukivugana turavugana akubwiye ati mu mwana se wabyemera aramwihakanye cyane ndetse si wowe reka ntabwo reka nkubwire buriya kandi aramwihakanye nta bishwe bitazajya agaragara kandi ukuri ntabwo gutsimba mpaka n'ubundi niyo namumwima umwana yaza kureka akubwira ati ngiye nshaka papa agasanga se rero akumumwereka akiri mutoya biba byiza cyane reka mubwire wenda nk'umubyeyi wahuye nda nibyo nahuye nabyo ugatwita umugabo akakwihakana cyangwa wenda ukabyara ku mugabo ari ibidateganyijwe ariko wowe kuri wenda biteganyijwe ubuti nta kibazo ngenze mera mubyare buriya nubyara umwana uzamwereke se anamumenye anamusure umwereke se kuko bituma umwana erega ntabwo niyo se waba utamukunda uba ugiriye impuhwe umwana agomba gukura azi se na nyina ntabwo wabyara umwana wakwihangana ngo ubyare umwana ukunda umushyiremo cya gikomere cyo gukura atazi se wowe mubiyemo urukundo rwa se azamwanga akuze ukuri azakucukumburire nagize amerwe mbyara umuhungu ni nawe nashakaga umuhungu si umukobwa bahisha umukobwa wamuhisha ukamureka ariko umuhungu kwicyo umukobwa umuhisha ugo nyine umukobwa amuhisha ukuri ukamureka nyine umukobwa narwaye akuranga bishake ngo ajye mikingo papa ngi bishindi kiva kubanye namuhagije ari ku muhungu ko aziko nawe azaba umugabo abagomba kumenya ngo ndatera mu ikirenge nk'icyapa papa byagenze bite niyo mpamvu ugomba kubiba mu mwana imbuto nziza yo gukunda se akamukunda ni wowe waba umwanga ukijishwa uvuga uti papa ni umwana mwiza ntumumwangishe uso nakuru uzamuhishurira isura yaramwihakanye uzambwiza ukuri kose uko se yatigeze n'ubu ngubu babwira ati papa umwana avuge papa akunde papa ibintu byose papa amenye ko papa ari supahiro kuri we wenda supahiro kuri njye ariko ni kuri we amenye ngo umwana agomba gukunda se ni itegeke reka wangishwa akamutwara uzabyemera ibintu byo gutwara byo ntabwo byashoboka ntabwo ari ihene batwara umwana ntabwo usaba ko ashaka kujya kwa sese namwihorera akagenda yego ariko nanjye na mekinga shuwa ko atazagishyura igitekerezo cyo kujyayo
ese umwana wamuha ibintu byose ukamuha urukundo ukanamwereka se akamukunda nawe umwana ati ngute ngo kansange papa kandi ntacyo yaburanye mama we none se kubera icyo ataguma kwibaza kuki umutavugana papa cyangwa se mutabana kandi yari wambyaye ibyo byo kubana umwana bitekereza agize imyaka 3 cyangwa 4 wenda ku bantu bakuru banduta imyaka 4 cyangwa 5 icyo gihe nabigeramo nzamuzicara mbimubwire musobanure mbwiye ati ntago byakunze mbwire uti so rwose yarantereranye sinavuga ko yaneranye ko yananyihakanye nago bishoboka mbibwire umwana yange se oyo Ndabwi ati ntago byine ntago byashobotse mwana wanje ariko po baragukunda. Kose impamvu ariko bitashobotse. Uno uzambwira ko se yamwanze? Nzambwira ko nyina mwanze. Wowe wa mwanze umwe yange iki? Oy. Irika mbe mu mwanya w'umwana. Umwa mwanje iki? Inyamakuru. Oy yange ransubiza. Uwa mwanje iki? Mwana azabikubaza tsi kucyanze papa. Ndeka ngubwire buri umwana nyina bakeneye kumenya ibintu byinshi ariko nta ndugo umubyeyi abwira umwana ibintu byose. Ngo nakibazo umubwire iby'ingenzi. Kubera iki? Kubera iki uyu mwana wabyaye ise akihakana umwana yavuga ko indatariye cyangwa nuko nta bushobozi yari afite bwo kumurera. Urumva ibyo ngibyo ni icyo gisubi icyo kibazo ni nka se wagisubiza. Kumenya niba nta mpamvu yaguha ese? Oya. Ese abahungu ba kandi ndabatanga impamvu? Umwana si uwanjye ibyo gusa. Kuki mu isi yakanye ufite indameza ngaya? Ane. Atatu yarabyemeraga cyane nawe nubwo wabimenye ko twite. Nubwo nari mbimubwiye. Ati reka reka sinyenere ndasasita. Ntabwo byari sasita. Eh. Isangahe. Cyane ngo nabyibuka. Hari nijoro wenda. Wenda ndibuka igihe nabyariye yari. No zi joy fatere ntabwo ubizi kuki. Igihe wayitwariye nako. Nago uzi igihe wayitwariye nose kuki ubundi suguzi sarinje nda ntaza amasaha ariko nzinyirayo nzi n'umunsi aho nanone cyane kumwe mwana araranye ntiwamenya ari sangahe oyo nje kurara nawe bise bivuga si ni gute niwe mwabona aya masaha biri niwe ari ngo gutera ndabisaba kurarana ariko none se ni gute tutazi samwahuriye kugeza mba ndakwiye ngo ibyo kwana tubireke wenda niko byagenze ntuzi namasa gusa icyuzi cyo nuko umunsi iryo joro cyangwa se iryo joro mwarara ahiye rwose kakubiswe mukarinda murara ariko ntumenye isaha iteri niba ari saa 8 ntuzi byari nshura kangaye iryo joro kakubiswe va murayo wowe ijoro ryose kubyi saa utayizi wenda nama mwa yose cyangwa isaha yose isaha ntago ayoberwe ati nge sinyaneri nda nijoro nasoni Zugusanzu uwayishinja atari. Nurata abakobwa bora nibyo bintu bya mwihangana buri mwana n'umugisha iyo umubyayi ubona ko ibintu bya byose bihinduka ngiye buzima bwanjye bigenda buhinduka ntazi ngo bikingiye kuki buzima bwanjye bwabaye bwiza ndatuje mfite umwana ndatekanye nyine nda amahoro tuguwe ndanaga ibyo bikomene bya bura ariko iyo urebye umwana wawe aseka baravuga uti byibuze ntango naruhiye ubusa kandi nta nubwo mbereye ho busa gahunda ikurikiyeho sasa nyuma yo kubyara umwana niyi kuri ni wagarutse imihanda of course turana kwiteguye turana kwakira iyi gahunda ikurikiyeho ni ukumurera nyine mfata guca akazi nje mu kazi ubu naje wagarutse imihanda yego mana ndayiruka ndayimara uraje kuba ndashaka amafaranga abantu banjye gumpina amafaranga amafaranga yo kuza iki ko narabyaye iyo umuntu abyese bamuhemba ababyeyi babo se ko nyumvira yako turaguhemba igikoma isoma ryo hemba isombe igikoma akura nabyubushye nta ofisi ibintu nk'ibyo urabikeneye ntabwo ubona ko ukeneye gusubira kuri taye iyindi hira babare umva badi igera nanukiye kirahagije mu ndeke mbyibuhe ababyeyi benshi bati nge ndi umusirimu i Kigali ntabwo nakonse umwana ibere ryanjye ritazangana gutya ego mana nubarara inuguna sha wari mwima none umuhungu uri hariya we abazaho riba ngo cyo mbakunda nuko kango kagira gutya aza yasamye kandi nasinzira aza kabakaba amenya ngo mama ibere ririhe ahita kubita mu kanwa waje maze kugukama kuko ngana yanyunyuje ubuca bwaguruka ngazunga iserere oya yo nawe ra mwe primus rero birashira nge ubwanje ikusinga inzoka ni inzoka primus ngwa rukuntu ngo yakareka yenoza gigira da yaramukunzi se bayita nyaramukunzi niko mwahise mbishatse kuvuga iki burangu yihaye umukobwa kanwa nk'ebyiri mwajya muri byano bya Ivy na Ivy ntanyari Sare kambabwira je uhituvuga uti rero tuba twumvikane itahire oya tikuko ewe bye cyandagiye nukuri niko kuri se tube tubasuzumira kuri ibyo bivuga banda simbize ariko ya byose nubwo harimo ngo nyara mukunzi niki reka ngende ndananiwe pimusho kwirimo umuti
Kansa guys kansanga umwana abantu baravuga bati umuntu anyo inzoga twite buryo ngo bituma umwana uvukana ponzi za afite uruhu rwiza meze neza ni urabyemera nawe yego okay ari niyo mpamvu utigeze unaziva hanyuma ari hari nabantu ari byo bintu simubyumve harabe wayimbona naba sugiye kuzaba nkanuza wemera ubonye bampa amazi ubibone haya ni morode ninde mwa simbizi ni Simone Simone Petero ninde Rufredi Rufredi se kana jati Rufredi muziwe ndikubaza nyine umuntu wemera abonye akura banze Rufredi yigo nese nimubwiye ngo niwabo ntazivuye narazivuyeho nose Rufredi akunze katari mu bibiri uri kuvuga niho ku mihana no muri bibiriye Rufredi nawo muri bibiriye Rufredi wemera abonye ngize Simone amba Simone Petero kandi ngo yarakijijwe da ngo yarabatijwe eh Niki sasa turimo turagana ku musozo w'ikiganiro papa w'umwana yanze umwana ifite amezi ane uravuga uti nge ngomba kubya ko iki tutatekereje kwikuramo nk'abandi bakobwa ntabwo bishoboka wari ufite ubushobozi buhagije cyangwa niki cyatumye utabikuramo nyine byatewe n'iki bibiri iravuga ngo ituma batwite na ituma babyara biri hehe oya biri hehe eh hajye ubwo biri ariko ba muri bibiri n'uko kumara abantu mwasoma bibiri mwabimenya mwabira mukabibona ituma batwita nayo ituma babyara ahubwo igihe uje ko warabyumvise wanasinze ukajyana wese unyu muri bibiriye kuko umuntu nawe nkuzi ngewe biri muri bibiriye nkaba ababebe barambwira ngo yikuremo ngo ubugiye kwituba ngo guca clafu ngo namuhungu muzajya kuvugana ngo ugiye guciririka ngo umuntu wabyaye ngo nagakira afite kunono nabonye ko umuntu wabyaye ufite agaciro ubihereye kuki mbihereye kuki mane yaraje manje akamwambira ngo uracyari umwana ngo nakintu twabwa nese we kankubwire ngo ubu ngubu ndamutse mburaye nkagwamaga nkagwira mane wamaye igihumbi ushobora kukinyima kubwanjye rije ngiye gutekereza uti Disney Karonsa arashonje buri yerekanye ukayama kubera umwana urumva agaciro kanje nuriya mwana amfasha yewe nose ntago ugize utekereza kwikuramo cyase zinshuti zikubwira kuri umuvuga uti wayikuramo no wenda nk'inshuti mfite bagiye babingira ari inama ngo yikuremo ndabwira ati never possible ntago nabikora wewe wari wizeye iki se nayo nizeye yuko umwana ari umugisha nese ugiye nirukaga barimba ngo umwana ni umugisha Nako magaranye kugenda nga making ashoka ari umugisha ko narabibonye umwana ni umugisha. Uhereye kuki sinwa kivu. Niki ntahera hose. Nese deruka n'ansanya. Na mugani bitama byabaye bitama pe. Deruka n'ansanya. Nukuri ku ampu chupu. Nayo bose kuko yamana we. Ejo ko mashu mwana ugora kifininjiza nyine. Uba mabuno garaje, amadaye garaje. Ibintu byose ni umudendezo, ubinyine ibintu byose garuzuye. Ako nambaye neza by the way. Thank you. Singwe rukambaye gurutyo bambaraga ibintu byo bintu sa by'abakobwa nyine. Ubu mba numva ndi proud yo kuko numeze. Reka ducumbikiranga dusa nkaho dusoze ikiganiro ariko ugira ubutumwa ngiye yo nganire nawe ntameze nkawe kuko nzi isi y'abakobwa babyariye wabo uburyo abantu babafata ibyo ntekereza ko nawe byakugezeho kuba warabyariye mu rugo reka mbyite gutyo uransubiza mu buryo bubiri nizihe ngaruka byakugizeho muri sosiyete muri rusange hanyuma ugiye n'ubutumwa ugenera kuri abo bantu batekereza ko ibyo bintu okay murakoze urebye cyane cyane ngiye ngaruka byangizeho nuko urumva iyo byaye abantu benshi ategeza ko aba expired nyine kubwo byarangiye nta muhungu uzagutereta nta n'umugabo uzabona uhure ni ingaruka zuko umuntu akubwi usaba nk'ikintu umuntu wabaye atakose ngiye naguteye inda nk'umuhungu none wabyaye byarangiye ngiye naguteye inda wabwiye umuntu agutenda akaguha ibyo ngibyo ukeneye ugasanga kwa kundi wa reproud yo kuba umukobwa nyine ushobora kujyamo mu bandi bakobwa ukavuga aho wabereye umumama ushobora kuvuga uti naba mvuga iki kuko nabavuyemo nyine ntakiri urungano rwanyu n'abamama ugasanga ntiwabagiramo bati nta mugabo ugira ubu ngubu wabyariye iwanyu wabyaye umwana ntabwo ngerera zina ndikunde irihe rya zina bita abantu babyariwe ngo umwana wabyariwe wabo ngo bivuga ngo ngushye mana uriya ni umwana w'urukundo kuko utamukunze ntabwo wamubyara sinzi niba mvuga ngo umwana ngo ni iki ngo ni ikinyenda ano umwana ni umwana w'urukundo kuko udakunze umwana buriya ntabwo wamubyara wamureka gukuramo inda ni ibintu byoroshye cyane pe rero witekereje kutabikora ukemera kubyara ni ukuri mujye mwemera n'izo ngaruka wemere ngo umwana wanjye nyine azararira azambara pampa nzemera njyewe niba 400 kuyaguramo interinete nyaguremo pamperise nzemera niba nifite telefone nyigurishe mani umwana wanjye abiho yego sigufite impamvu yo kubaho birabe ego
imwe se mumfite nk'impamvu miliyoni bitavuga ati ngomba kubaho uko mfite umuntu mbereyeho wari umuntu ugomba kurya nabizi ibyuya ya kera nayaga njya hari abantu babizi ibyuya nyine babanje bababwira ati mwese kamwe so nyine tukareba uko byagenda Ese basi niba udashoboye kumurera wihakana umubibe uvuga ati wenda ntiyanyihakanye niwe uri proud ukuvuga ati siyanyihakanye ibyo birahagije mwahasoringa ntumuye n'igihumbi ukuvuga ngo umwana yarango bamwihakanye ko kubyara umwana usuko bamwihakanye bira bintu ikiniga kinateye ubwoba niba uzi neza kugiye gukora ugiye gukora imibonano mpuzabitsina without kwiprotectinga Buri kinini cya bita sigura bitano simbisi hehe wazumbira tunini ubu ngo wasanga mbyumva mu bitabo wasanga naye ujuhamagara buri muri gende ngumva se ngwamaye bitano ubu mujemye kwase bitano muri kandi tuvuga uti buraka kubiswa embana ni wacu uko bitano ni kibiguri kinini gusa ntacyo ngiye niki ndi kigura bitano ewe ngo ndabimenye ye niba usuko ujya kujya umuntu hejuru mujye uvuga uti mfite bitano byo kumuha uko byarawe kandi uhava kinweye mhm Niwa mukobwa ne ndujya kuryamana n'umuntu ryamana n'umuntu ukunda uvuge ngo nubwo yantera indana kihangana kayibyara ubutuma nubwo aba bafana basanu aya mfite abafana uranye mfite abafana n'abakunzi ugasanga umuntu aje kuri utuma umuntu umwe ngo ndasuhuza abafana banje yarabirimbyihe siwe sinavugira hejuru yarakibirinduye ndagiye yarakibirinduye kicara hejuru sinavugira hejuru ndagiye ubwo rero abafana banje mane ndabakunda tumu ndi ku mutima n'ubwo rimaze iminsi ntari ariko ndabakunda urakoze kandi bira biganduro nakoze kera mu mbabare ntabwo nzabisira urakoze cyane iki twishimiye kuganira nawe uri mushya nanone kandi turakwifuriza ishya ni kandi kamera make ngeza ku maguru bareko nambaye ibintu bigeza ku maguru oya bikoze taya kamera ma sawa turamwirukana ubwo sonzo bijemo gose nja kuvugira hejuru ndagiye reka tunagende asanzwe sanki murakoze cyane mama gisa ndabakundaraga muri shout out